sindeba se. Banyongeze. Banyongeze. Kabiri kose. Nango abiza. Mama yanjye ariko se wa. Uranyumvira ra? Urabizwa n'iki? N'umwira. Banyongeze. Ukamwase kundusha ariko se. Ndabibwira mabuja. Bosi yaragiye nundi niwe wafataga neza ko mabuja we sinzi ukuntu turamerana. Reka. Ama yanjye gutagangara gwe. Niko wambwa. We urabona ukuntu urugira ugeze reba iki cyane. Ufite runuya kubuje uzi ko warunganze wambwa. Wongera ngo nikaga. Witwaje runuya. Wongera undi kwita ku kintu nakumangisha. Icyo apfa nuko nakumanza kumva kandi ibyo nibyo nashakaga. Ibyo kumbwira ngo urugero rwasanyutse. Ya nabundi rwarugaga. Nese wambwe nango wareba gasonora. Nango wareba gasonori. Sonori he ko hano urasone nabonyeho. Kereka niba mwarazomeye muri ibi byondo byanyu. Buri icyondo cyatwikiye. Kubona ko manza naga kuba ngera no kubasa ku. Nahita nguturumburuka vana hano ni wanje buriya. Hano niho wawe. Ko mbona usa nk'umushumba. Umushumba ni siko kavana umwe. Kutangiye kubirakaraba kandi se ubwo mubwiye nabi. Ahubwo umvikina nje kureba. Icyo mbwira nizere ko harimo akantu. Umva nyine. Naho nagukora nagukora ntakibura. Wa mukobwa mwiza hano arahari. Niho nanje kureba ndiriya nyabase. Akosabira ni nyaba se umukobwa mwiza abinyaba. Iriya nyaba murakorana. Vuga ahubwo dukundana byo gupfa. Nta nubwo gukorana gusa. Ahubwo se ari waba umunyijije. Waba umunyijije. Nize uramuvana hano. Oya ndacyabinoza neza ariko nyine ndacyabishyamba. Uzakivana hano vuba. Oye manzi ndebere niba ariyo ahubwo se ariyo nizere yuko mu minsi mito urabakivanye hano. Oya muri ibyo ngibyo ndaza kubikemura. Gusa nyine oya ntabwo nanayipanga neza nzakubwira. Harimo n'akantu ariko. Ko se ko ubizi byacama mweka kugurira akantu. Oshidiho guruka wumva umuntu ko ndi. jaxo wabigwa nyana no kwaye kushawaye bashite nyana no kwaye yebaga uzi ko nahita muturumbura ubu ngenda umva kazengera gaskamagara anombe jya mfurira nyana no kwaye urandebera inumbi niweho senya ko numva mwato inumbi niweho sinjegera sana nyana engegera niweho shijya uyu mukobwa uyu asaba yabyutsa akora ni uri namahaye nyana ngajye kwifura uyu mukobwa urumva namukorera ikintu byo ese jaxo ndabyumva ari wananiwe aruje gukora iki kutabanje kumesa imyenda ese umbarate ziba n'ubundi ziba kazevu rata sheri wawe yaraje kugura sheri wanjye yaraje kundeba umwe munini ni munini urangije kuvuga ubusa mwite muri kira kirindiro cyawe ubu iki ndaguturumbura jaxo mugabanye mahane muratumva umwe munini umuhungu gutereta yaraje kukureba ariyeze dore nguriya ariko nawe buriya yaramenye urugi nimba yitwa buriya yarayobeho sonorire umva ratasari twizere ko wavuze ko umukozi hano utari wacu ubu asanga cyazanye bimwe byacyo ngo mvango nyine ngo ni ngewe ngo se abaruna sanze wabigize cyarana gitashye nawe se ushaka kuba nk'uyu nabo umva burya umuntu niwe uhindura undi wibeshye ukaza mbaturumbure no mwese mbaturumbure kundeba subira mu kazi kawe yihutaho so wihaye guhangana nanjye yego muzimu yako kireba utajya mu kazi kawe hajya ngo ngusharange raje kundeba ari heze kamwe kamabinga dore ngakari dore mariza ntuzibonye yanda komeza akazi kawe komera sheri
kuki cyari watinze oya ntabwo natinze twavuganye kurangira bashamira none ndebera ibintu wankoreye si wowe ko mbonye ufite akazi kenshi koko nyine ku kazi bari banindije nanjye ariko ndabona ntari bereka twicare hano oya ntakibazo n'ubu ntabwo ndi gutinda nuko nari ngiye muri karaci nari bivuze ngo ngiye muri karaci ndavuga ati kaca hano haruguru usubize shere wanjye nese twari ibintu bikaza ko kandi wimbwira ngo ntabwo uri gutinda nese umeze nk'umuntu no kujya kurahura oya nari mvuye mu kazi nyine nawe urabizi baba baduhaye karaci ngavuga ati naraci kanjye kuramo shere wanjye nyine ndabukunda bari guhumeka ariko rega niba byose nyine bimeze neza shere wakoze ko n'ukuri kunyivuga unari nzi ko wenda uzaza ryari wenda nakubwiye ko nzaza muri kiriya cyumweru ejo bundi indege yatugejeje ku kibuga noneho ndavuga ati uno munsi wenda nubwo bitagenze neza ariko reka nshishamo nyine mpita ngucaho pe shana hari bitumva ndishimye byatari nawe wabyumva shere uzubure nishimye shabyihorera buriya ntabwo wandusha rero ndari mukumbuye byo gupfa uno munsi natakubona sinzi niba n'uburi nari kubujyamo ahubwo wowe iyo uramuka utaje niba nari cyakora nari bukwange nk'amasaha abiri abaye nka data burisha ariko nawe urasetsa rwose amasaha abiri nari guhita nkwanga hanyuma y'amasaha ukongera ukankunda nari bukwanga amasaha abiri n'iminota ingahe sara nka 30 bari kwiyongeza mu minota 30 yo kongera nkakwaza ubundi nkongera nkagukunda nyuma nawe urasetsa ni ukuri kw'Imana ubwo wanga umuntu amasaha nyuma y'abiri hanyuma yawe ngo ukongera ukamukunda neza urumva nawe ukwanga umunsi wose kuko nkabishobora wapi sheri urasetse gukundana n'abana we nese sheri uranywa gake ese oya ngo kunywa yo ndacyabishuye niba urupfe kunzana bazoka hasa bazoka nawe ko nabonye nsigaye tsindisha nkabona n'inzira inyura pfa kunzanira agafata nyine gakonje ariko nyine ko ntabwo ukinywa ngo none bakuzaniye bazoka pfa kunzanira agafata ariko se fata nayo ikintu usigaye nyizirira nuko nsigaye nkinywa nayo numva natumbye wapurasi uranzanira ahubwo se hari amazi y'umugezera amazi y'umugezi se baraharira hari ayo mwitangise amaye nka data yo mwitangise ubwo se uri kumva inzoka nazikira sheri cyabigeze rero itahire nese nuko numva byose bihari nta na kimwe ushaka none se mbigenze ati kana gusa nyine nari nciye hano mvuga ati musuhuza ariko nyine ndi gupanga kugusohokana muri ka gahoteli kameze fresh ubwo nyine nari nciye hadi mu cyayi nguransohokanye nawe mu cyayi uzawe ugiye kunoga icyayi kubyo yakumwira ngo ngenza kugenda we nzakujyana ahantu hameze hatuje neza so kumva umeze nawe nakujyana ahantu hameze mu cyayi koko kereka niba wumva ushaka kujya gukoroboza ushize arambwiye ngo ugiye kunsohokana urangije uragenda unjyana ahantu hariya n'uwakubwira ngo ujyeyo ngo wishyure ijana ry'igiceri ntabwo nasubirayo ariko nawe urera ese nuko iki usigaye ushaka ibihenze kandi nawe udahenze wowe warakabije rwose ariko nawe usigaye wishyira hejuru mu kabari abantu bicaye aha ngaha bari kunywera aha hariya hari kuberaho ibintu utamenya ubwoko wenda habase niyo yaba ari mukize hameze nko mu kibuta ariko hari ahantu hatuje ariko nanjye mbashyize mu gaciro ndavuga ati shira wanjye ameze gutya na gutya ngomba kumujyana ahantu haberanye nasura ngo ujyane mu nyenyeri 5 kandi sheri nanjye ntabwo nakugora rwose none ariko nyine ujye ureba ahantu hatuje apana n'akajagari hano hari guca abana bari muri ibi hano guca ubwo sibyo ni ibi hatuje nawe uzakujyana mu rusengero kariho mbona hatuje mu rusengero cyangwa se ajya sura umwadepe umva ko amanza ngubwira ahantu hatuje mwirimbi nabonye harimo umutuzo umeze neza nta n'umuntu uri gusakuzamo iyo utazana bukwanga amasaha 2 ariko ndakwanze tuhaguruka utahe vuba umva ihute abasheri biki ihute nabyashera ubu nakwanze none sibyo byo gukundana n'abana navuze ihute ntuzanagaruka ihute navuze ngo ihute ntuzagaruke ihute urandebera mbare rimwe warenze n'inzira igaruka hano uhita uyibagira kameza abasheri bubu ni nko kubyihorera abasheri bubu ngubu nabo ni nko kubyihorera sari wese kandi bigenze bite uzi iyangirwa musheri ngihoze hano uzi ibintu nkoreye umuntu ambwire ngo nzagusohokana nise sheri uzansohokana bwo yagusohokana mawe ndabaje nise sheri uzansohokana uzahana nsubije ngo kwirira n'izina rya Yesu mwana wa mama ngaso wavuga ngo n'umusheri umva nazanangarukirwe mu maso rebera kandi kirando niho kigandaye nakibwiye ngo gifure cyanyije kijya kuryama hariya ngo kitaye kiryane kanze mbere urantumburira siki ko wihayite guhangana nanjye warunyenda wowe igenda guherereye imyenda ngo yinese uragira ngo mvuge inshuro zingahe
ndava muri uru rugo ndavamo wangiriye neza sawa ndavamo ngaho se agira ukureka amagambo siba bagaturi ngaho haguruka duhangane nibyo wihaye haguruka duhangane ushaka ko duhangana nshaka ko duhangana ushaka ko duhangana si ibikorwa ukeneye kanje mu maguru ndayavuga yego mama we haguruka wino oya buretse urara utashye noneho bikubwire reba ukuntu ngeze kareba ibaye reba ukuntu ngeze reba ukuntu ngeze iyaba wapfaga ngiye kuguhina wari wabona umukwege bawuhinye ngiye kuguhina ngiye kuguhina rega nta kintu nagerageje ngiye guhangana nawe wihaye ujya guhangana nanjye ngiye kuguhina buretse muko urongera nakubajije ngo urayifura ntuyifura iki imyenda wamahera wayo ukuntu usutseho amazi reba ukuntu usutseho amazi none se niba kuyisukaho amazi cyakunaniye yerekanye gusukaho ni wowe uzi ko mujoga ndabona noneho n'imyenda uzi ko mujoga ariko kanze noneho mwereke oya uzi ko mujoga ibi bintu uri kubibona wayibonye wagira ngo ni imbwa ziriramo gusa ni imbwa nutayoza uri kumva neza nutayoza nguko hano imbere hasa n'ahariko hasi njye noza iki woza isafuriya njye noza iki mugira umukara wa kano umva ururayemo nabandi imva n'ubundi uriyo ubundi se yewe ngo hajya ngo ejo bundi uzashaka ngo uteneye guteretwa imbwakazi ziratereka ariko jaxo iyo ugaramye muri iyo nzu kagarame bibuka ko ari kagarame munsi y'urugo karindagirawe nibigo bakugaritse hara hepfo munsi y'urugo bagenda bajya cyo kurura umuganda buri kwa gatandatu barararura ngo nimuze kwa Kanyana hari umuganda kagarama bagakora umuganda cyoko ndayifura warangije kuvuga wimaze agahinda icyangwa n'ukuri niyo mpamvu nta musore ukikuvugisha ujana wese ashaka shikira hose nyine utanga umva kamubwire cyokora nuko ab'umuganda nabo bagiye jaxo wambona amayira barafunguye barayiruka jaxo masoka abiri baranogeje ariko buriya wari ubizi ndatashye maze kamubwire wantunge ubure se wenyine kamubwire wahiririza inka mu gitondo ujye ubyuka uzahirira nurangiza ujye mu masi uyakuke nurangiza uzamure ukeka se ko ari wowe umukozi wa hano wenyine neza ibyanjye sibyo ushaka gira vuba kari inyonga n'ububuno bumeze nk'imikoropesho ndabizi nta bindi waza gifata ibyawe ungiriye neza mana we cyaho n'ubundi Kigali yahanirana yari yakunanira si wahaye ibyo guhangana nanjye kutagenda ndakuziritse amaguru kutagenda Kigali iraje ereke nuburara kabiri uzagaruka kandi ntabwo uzakandagiza ikirenge nyiri muri ubu gira vuba usohoke ariko iyi mbwijana nta nimerekeza se yiki si wahaye ibyo guhangana nanjye kanze mwereke umukobwa washasha ko nakira sha hano genda arga abakobwa barahinya bazira urugi rwakunaniye kurukingura ndugukingurire gakingura amarembo ubundi ko wajya ukingura ibyabigwa batabagwa ariko bigurya sohoka ugende umva Jackson sohoka n'amabuno mama sohoka nibyo utabona sohoka inzira yakuzanye si iyi njyana nagiye genda maze umime imbehe yenyine isangaho ubusa niryama asanga hatose tukajya ako gasi genda uyaye ibyo guhangana nanjye ndatashye ariko se nanone ndajya he sondi naryaga ntacyo nari mbuze
aya gasubire Aye mite ni ba mi. Kanya noneho ndagwinjiramo Kanya we Niki kandi wowe ugarutse kwenda iki? Genda taha. none se umva nyine nta kuntu mwaza kugira umuntu yagize ya mafaranga mwamembaga cya gihumbi mugakuraho 100 ngasigana 900 Umva Jackson namwe ngufitiye genda. ariko we wambabariye neza ndarara mu ishyamba Oya genda ujya kwiyahura. Egaye